warengeye niho urengurirwa cyangwa jambo ndarikunda ni ukuri kubera ko aho na nibye cyane aho nakubitiwe nibye aho bambonye mfunzwe abo nahemukiye ndavuga bo bene bacu b'ibyuma naho nabatirijwe mu mazi menshi mu ituro rya dukira mu by'ibyuma hari tariki 19 z'ukwezi kwa gatanu 1992 guhera ubwo ngubwo kugeza umunsi turi kuvugana nakomeje kuba umukristo muri iryo toro rya DPR sinarivuyemo ntabwo nzarivamo ndacyari umukristo waryo kandi ntekeza ko umukristo mwiza kuko ubuhamya bw'umuntu niwe ubumenya ntekeza kwenda mu magambo make kuko details bari nyinshi ari kuvuza iby'ingenzi byaba ari byo ngibyo urukundo ngo mubugejeje hehe umurimo w'Imana ni byiza turi kubukora umurimo w'Imana ntekereza ko ugira aho utangirira ariko ntugira aho urangirira kuko twasanze umurimo w'Imana ukorwa nituva ku isi tuzahava ukinakorwa turacyakumva ko umurimo w'Imana hari abantu bagiye bagira akamaro ndetse bakagira n'ibikorwa cyane cyane muri gospel bakaririmba indirimbo zigakora ku mitima y'abantu nawe umwe muri bo hari indirimbo waririmbye yitwa akamanyo k'umutima iriya ndirimbo inganzo yavuye urukundo ngo mubugejeje hehe umurimo w'Imana ni byiza turi kubukora umurimo w'Imana ntekereza ko ugira aho utangirira ariko ntugira aho urangirira kuko twasanze umurimo w'Imana ukorwa nituva ku isi tuzahava ukinakorwa turacyakumva ko umurimo w'Imana hari abantu bagiye bagira akamaro ndetse bakagira n'ibikorwa cyane cyane muri gospel bakaririmba indirimbo zigakora ku mitima y'abantu nawe umwe muri bo hari indirimbo waririmbye yitwa akamanyo k'umutima iriya ndirimbo inganzo yavuye hehe ntabwo inganzo y'iriya ndirimbo ntabwo ari ifite aho yavuye nk'indirimbo ukwayo inganzo ibisanzwe ari inganzo cyangwa impano nk'uko ari ijambo dukoresha mu buryo buri biblike impano yo cyangwa inganzo umuntu aba yisanganwa ntabwo rero izana indirimbo imwe ahubwo ivamo ibintu byinshi bisobanura ngo impano nari nyisanganwa hanyuma muri uko kuyisanganwa kuba muri izindi nyinshi atari iriya gusa haza kuvamo n'iriya ndirimbo nyine si byiza gucuruza n'akamanyo k'umutsima izindi nyinshi ntabwo ariyo yonyine iriya ndirimbo ubwo ndagira ngo utubwire inspiration yayo inspiration yayo nk'uko itangira inavuga ngo igitabo cy'imigani niryo jambo ribanza mbere na mbere igitabo cy'imigani ibice 28 umurongo 21 indirimbo itangira ivuga ngo tuhasanga amagambo y'ubwenge yavuzwe n'umukozi w'Imana Salomo agira ati kurobanura ku butoni si byiza kandi si byiza ko umuntu acumuzwa n'akamanyo k'umutsima iryo jambo niko ryanditse nta kintu gihindukaho mu gusoma iryo jambo ubwaryo nk'umuntu usanzwe ndi umuhanzi impano nyifite cyangwa inganzo nk'uko mwavuze kandi nabyo nibyo koko mu gusoma iryo jambo kwibaza ngo si byiza ko umuntu acumuzwa n'akamanyo k'umutsima nafashe umwanya wo gutekereza ku kintu cyitwa akamanyo k'umutsima ndeba umutsima ndeba akamanyo kawo cyangwa akavungukira gatoya muri njye ntekereza mbese ni gute gacumuza umuntu agacumuzwa nako ndeba gucumura muri njye biba byinshi nanjye nsanga numva muri njye nakira ko ari nko gucumuzwa n'ubusa gucumuzwa n'akantu k'ubusabusa katari gakwiye kugucumuza aho nanjye nafashe umwanya wo gusa n'usubiye inyuma mu buhamya bwanjye byagiye bituma acumura nanjye naciye mu mayira atandukanye y'ubuzima busanzwe umuntu wese afite uko yavutse n'uko yabayeho n'aho yavukiye nk'uko abanyarwanda bavuze ngo umuntu abara ijoro yaraye nubwo uburyo nanjye natekereje nsanga nanjye ubwanjye hari igihe nagiye ncumuzwa n'akamanyo k'umutsima kibuka nk'ahantu wenda nagiye ngira ibyaha bimwe na bimwe nkora ibyaha bimwe na bimwe nabonaga ko bifite umumaro cyangwa se ari ibintu byiza ariko ngashiduka bimbyariye ibibi ngashiduka mfunzwe ngashiduka nkubiswe ngashiduka ngeze mu kaga kandi ngasanga byari nitaga ko ari ibintu byiza nyamara bisoje atari byiza bimbera ibintu nabyo byari akamanyo k'umutsima ariko wenda inspiration y'indirimbo nk'uko mwari mvuze iryo jambo naritekereje umwanya munini ndetekerezaho ndetse kuva umwanya narisomye kugera no ku wundi munsi ngenda ntekereza kuri bibiliya ku bantu bagiye bacumura bahemukira imana bakagirana ikibazo n'imana ndeba nabo mu buzima busanzwe ngo nari n'abandi bafunzwe n'ubundi ese kanaka tuziranye yazize iki ese afungiwe iki
kwibuka nk'abantu b'inshuti kuva umuntu yari y'amafaranga kandi nti nta kiyarya yararangiye nakamanya uko umutsima wafashe umwana ntacyo yungutse ntacyo yabonye nakamanya uko umutsima abantu bisha abantu barafunze bakatiye burundu byabunguye iki byabamariye iki byose nkagenda mbikorera narize muri njyewe uko nshoboye mu nyurabwenge yanjye hariba no muri bera abantu bagiye bakora ibyaha bimwe na bimwe inspiration nawe inspiration ndi bonuko yagiye iza ariko noneho bwarakeye nagiye muri konseri yindi yakorara amahoro y'Iremera muri adeperi y'Iremera hari korara amahoro n'icyekezo kushobora kubiyiza korara amahoro yakoze konseri ahantu ikanombe noneho nza muri iyo konseri nje kwirebera nko muri ibindi bisanzwe ndireba abagenzi banje no kubashyigikira baza kuririmba indirimbo irimo agakino ka yakubona Esawu muri Bibiliya uko Yakobo yanyaze mukuru we ubutware ariko ntiyaba umunyaze umukuru yabumuhaye ku neza aramurahira ati ndabuguhaye abo baririmbyi babishyira inyuma agakina mico Esawu ava guhiga umurinzi rwose araza murumuna bo muha ibishyimbo n'irinda asaba muri konseri arabirya ahita avuga ati twarunda buguhaye none umurinzi bizamura rya jambo rya kamanyo k'umutsima nita niba kuguntu Esawu yabwiye se ngo nta mugisha namuke usigaranye nibaza umwana wawe ufite umugisha w'ubuzima bwe bwose atangiye kubaza se niba nta namukiye abasigaranye niko muri njye nahise numva harari nk'ijwi rimwe ngo Esawu nawe yacunjwe n'akamanyo k'umutsima umugisha buragaciro abura ariko nanasubiye nkunda gusoma igitabo cy'imigani cyane mbona ko nahise yacunjwe n'akamanyo k'umutsima ariko amagambo nari nayasomye narayasomye nk'ejo noneho nk'umuhanzi nk'umuntu ufite impano ufite inganzo mpita mbishyira mu buryo bw'indirimbo noneho nshakira ijwi nshaka n'ibindi bitero bose mu Bibiliya kubera nta jambo na rimwe ryanditse muri Bibiliya nta jambo na rimwe riri muri ya ndirimbo itari muri Bibiliya ndasoma negeranya ibice ndandika indirimbo nk'uko umuhanzi ahanga ndayibanza agategura amagambo ndayandika nshakira ijwi nshakira n'umuziki indirimbo birabonetse kubera ibisobanuro duhaye bitumye ntekereza cyane no kwibaza ese uri muntu ki ubuzima bwawe ni ubuhe waciyemo biragoye kuvuga ubuzima umuntu yaciyemo mu mwanya nk'udufite cyangwa se ngo uvuge nk'uko biri cyane cyane ko hari abari n'ibyo umuntu ku giti cy'ibenda ari vie privée ariko ubuhamya bwo ndagutanga mu nsengero kuko ubuhamya ni ngombwa ko umuntu avuga uko yabayeho aho yavuye n'aho ageze nibyo bimuha imbaraga z'aho ajya kuko abandi baravuga burya ngo ubuhamya bw'umuntu nizo mbaraga ze gusaze ubu nitwa Kwizera Valence uretse ko abantu bazi izina rya Ziraziritse ibyo nzwiho ibihimbano ariko nitwa Kwizera Valence uyu hano mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya ariko nkabasengera Kanombe mu itoro rya DPR muri paruwasi ya Kamashashi urusengero ruri munsi y'ikigo cya gisirikare hari Kanombe ariko nubwo ntuye no mu mujyi wa Kigali ntabwo ariho navukiye navukiye mu ntara y'Amajyaruguru bikiri prefecture byari prefecture Cyumba cyari komini Kibali ubu ni intara y'Amajyaruguru na karere ka Gicumbi niho navukiye ntabwo rero nagize amahirwe yo kuvukira mu buzima bwiza nk'uko hari abagira ayo mahirwe kuko namenye ubwenge data afite abagore batatu mama yari uwa kabiri urumva hari umukuru na mama wa kabiri ni mutoya ntabwo rero ubuzima bwatugendekeye neza bw'iyo mibereho kuko none napfana ngo baje gutandukana ntibakomeza kubana tubaho turi abana umunani twari abana umunani abahungu bane n'abakobwa bane urumva abana kugira ngo barembwe n'umubyeyi umwe bigoye cyane ubu nibwo njya ntekereza imbaraga mama yaba yarakoreshaga cyane ku byose byibuka imvune yavunikaga ngo tubeho ariko ko twabagaho nabi ntabwo twabagaho nk'uko twakabaye uko twagombaga kubaho siko twabayeho n'ubu wenda mama ntako atagize ntako atiharaharaga tukabaho nabi tukambara nabi tukarya nabi tukaryama nabi ikintu cyose twabagaho cyabaga ari nabi twese twigaga nabi twambara nabi tukarya nabi tukaryama nabi tukabaho nabi kubera ko ubuzima bwo kurirwa n'umubyeyi ariko mama ntako atagize yakoraga ibishoboka byose ariko ubwo buzima ntabwo bwatunesheje ibi byatumye rero ntaza no gukomeza kwiga nubwo nari nzi ubwenge mu ishuri kuko nabaga uwa mbere uwa kabiri umwarimu umwe mu barimu banyigishije ukiriho umwarimu wanyigishije mu wa kane aracyariho abandi bose barapfuye ariko wanyigishije mu mwaka wa kane aracyariho n'abarimu baranankundaga cyane nzi ubwenge mu ishuri ariko ubwo buzima buza gutuma mva mu ishuri mva mu ishuri muri 86 mva mu mwana bwa buzima nyine kandi navuze mva kubwo ni ubuhamya bw'umuntu nyine w'umwarimu mbashe gatoya hanyuma ubwo nkimara kuva mu ishuri natangiye nkora akazi ko mu rugo
byo bavuga ngo nakazi kububoya ariko rera jambo nta sinzi ryaturutse ariko bakazi ko mu rugo nagatangiye nkora amafaranga 300 muri 186 natangiye ku kazi ko mu rugo n'amafaranga 300 ku kwezi abantu urugo nakoze mu mbere na mbere baracyariho n'umwana nariraga aracyariho nabi wacu byumba aho ngaho n'umugore n'umugabo bose bariho akazi nkaje ngakora mu gutyo bakora ariko naba ubwo nari maze gusa n'uhumutse menye umugi naba ntafite akazi wenda baranyirukanye cyangwa nkora narahaze narahavuye se naba ntarabona akazi sinsubira iwacu mu rugo kwera bwa buzima bwari buhari butari bwiza aho ugasanga ndi mu mugi wa byumba hariya abantu iwacu barazi cyane n'umugi n'abayimigiye kinini ubuzima bwo butari bwiza ubuzima bwo kwiba ubuzima bwo kwikorera imizigo bitaga kwisuma baguha 5 baguha 2 baguha 3 kugira ngo uriho kubuzima bwakomeza ariko ubwo bukajyana n'ibyo bikorwa bibi bitahuragamo kwiba kuko nakunze no gufungwa cyane hariya ibyumba nyine singira mu mwaka ntibuka nko 1988 cyangwa 9 naje no gufungwa muri prison central y'ibyumba hariya mu mugi bacu baranze hariya mu mugi cyane byose byabuzima umuntu agenda acamo ariko niko nagendaga nanakura nanahumuka muri 90 nibwo nari maze kuba umusore wenda ariko nabwo bitakabije ubwo naje kureka izo ibyo ngibyo ariko atari ukuvuga ko nkijijwe ntabwo nari nkijijwe ahubwo naje no gukora akazi noneho keza ka leta mpembwa na leta ariko nabwo iyo udakijijwe uba ukiri umukozi wa satani iyo utari umukozi w'imana iyo udakorera imana ukorera satani kuko ntekereza ko wenda abakurikira ibituvuze batabyumva nabi ibinyabubasha cyangwa ibihangange ni bibiri udakorera imana ukorera satani ubwo kuko nari umunyabyaha umusinzi umusambanyi uri aho ngaho nari ariko ibyo kubibona nakwiba ikintu cy'umuntu byo kuko nari umukozi wa leta ibyo ntabwo nabikoraga ntabwo nari umurango gusa ndakora akazi ka leta kandi nabaye mu ntara za perefegitire zari icyo gihe nyinshi nagenze bamwe mu yari mu Mutara mu yari Kigali hano Kigali ngari Kigali Ville Ruhengeri Senyi Gitarama hose nakunze kuhakorera icyo gihe hanyuma mu 1992 ubwo nakijijwe nakiriye agakiza nabwo nabaga mu Ruhengeri mu mugi ubwo nakijijwe Imana ingendere nsanze mu nzozi narose icyo gihe njye nakijijwe biciye mu nzozi inzozi narose gusa zintera ubwoba noneho hari abantu bazisobanuriye icyo gihe abo bantu bazisobanuriye bari 3 umwe aracyariho aba mu karere ka Rusizi abandi 2 ntabwo nzi aho bari ubwo nabwiye tuganira bisanzwe ntari kuba narose inzozi ndazibabwira ntabwo byose nabona umwanya wo kuvuga umwanya ariko wabisobanuriye numva birasunikira mu nzu y'Imana mu gusenga mu gukizwa ndibuka ko nazi kubera ubwoba izo nzozi zanteye nazindutse kare njya mu rusengero rwa DPR rwo mu mugi hariya mu Ruhengeri bita mu Muhoza nasanze n'abayobozi 3 abayobozi bose uko ari 3 baracyariho harimo witwaga bitonda aroyizi witwaga ngira mbizi Paul n'witwaga ngarambe Paul nibo bayoboraga muri DPR hariya mu mugi ndahabasanga ni nabo baranganisa mbabwira inzozi na rose ariko ndi kubwira ngo bambatize mbwira nti mbatize ubunona kuko nta nisobanukiwe ibyo mvuga ibyo ari byo baranganiza nk'abayobozi mbabwira inzozi na rose banjyana mu biro baranganiza barampumuriza baransengera ariko guhera ubwo ari tariki 13 z'ukwezi kwa 4 1992 baranganiza barasengera imana kuva ubwo banyatuza agakiza ntangira gukizwa ubwo ngubwo ariko nza kugira n'andi mahirwe nza kubatirizwa iwacu byumba nyine barokore bakuno kuvuga ngo umupira warengeye niho urengurirwa cyangwa jambo ndarikunda ni ukuri kubera ko aho na nibye cyane aho nakubitiwe nibye aho bambonye mfunzwe abo nahemukiye ndavuga bo bene bacu b'ibyumba naho nabatirijwe mu mazi menshi mu itoro rya DPR mu gihe byumba hari tariki 19 z'ukwezi kwa 5 1992 guhera ubwo ngubwo kugeza umunsi turi kuvugana nakomeje kuba umukristo muri iryo toro rya DPR sinarivuyemo ntabwo nzarivamo ndacyari umukristo waryo kandi ntekereza ko uri umukristo mwiza kuko ubuhamya bw'umuntu niwe ubumenya ntekereza ko wenda mu magambo make kuko detayi ziba ari nyinshi ariko uvuze iby'ingenzi byaba ari ibyo ngibyo usohora indirimbo akamanyu iriya ndirimbo isohoka muri korali yanyu hari amagambo yavuze ngo warafunzwe ngo baragifungiye ibintu nk'ibyo biravugwa warabyumvishije nawe ngira ngo n'ubu ndacyabyumva biracyavuga n'ubu baracyabivuga ni ko abantu babizi hanyuma iyo ibyo bintu byaturutse he byo kuvuga gutyo ese yaba ari amagambo yarakubiye muri iyo ndirimbo wenda bakumva ko ari amagambo akwiye gufungisha umuntu icyo gitekerezo cyavuye mu bantu urumva ntago navuga aho gitekerezo cyavuye
kandi atari njye nabivuze icyo nakoze ni ukubyumva ibyo numvise rero ntago namenye aho bivuye ariko narabyumvise narabyumvise mu modoka watu wahimbye akamenye ko umutsima arafunzwe nicayemo ndetse n'umuntu akavuga ati uwo muntu ndamuzi iyo wabivugaga nanahindukiraga nkamureba ndebe ko avuga ati n'uyu nkabona aracyavuga ngo ndamuzi ngo afungiye muri gereza na aho byavuye hazwi n'ababivuze igihe cyo nakoze no kuri indirimbo hanyuma nkabona nabyumvise babivuga ariko byavuye ntabwo mazi sishaka no kuhamenya hanyuma kuba ngo arafunzwe yarakubiswe yavugaga abana kari n'amazina y'abantu bagiye bahimba bati ni bara yavugaga naka bakise amazina menshi bavuze ngo n'umuntu wari baturanye ngo aramuhemukira ngo arayihimba ngo agira ngo ayimucyuriremo abandi bati yavugaga abana bana abandi hari n'abavuze ngo yari umuntu ngo mu majoro mu gisirikare kubera ko wenda bari bibize ko nayihimbye ndi umusirikare koko ariko ibyo nibyo bagiye bongera ngo ari majoro ngo umuntu ngo amurya amafaranga menshi ngo arayimuhimbira ibyo rimwe mu byo numvise ngo nawe hari ibyo wumvise n'undi afite ibyo yumvise ingenda asanga ibintu bitandukanye kuri tere bagiye bumva by'abantu batanu hakongeraho n'abantu bagiye bazenguruka ahantu henshi bavuga ngo nibo bayihimbye nibo bayanditse ni iyabo abantu bafite ibyo hakaba n'abagiye bavuga ko ngo barakubiswe ariko rero bira n'umuntu wese utekereza ntabwo n'ibyo bavuze ikintu cyose wagisobanura uko ushaka bikakwemerera bibiliya wayisobanura uko ushaka ikakwemerera ijambo ryose wayisobanura uko ushaka bitewe n'impamvu zawe bikemera amagambo ari muri ya ndirimbo yose yanditse muri bibiliya kandi bibiliya navutse nisanga bayandika sinarimbare nta muntu naye igitekerezo ngo ayandike nasanze bibiliya ihari mfata ibirimo ndabiririmba numva rombi iririmbye nk'uko biri umuntu atari njye yareba nabi ahubwo yareba nabi bibiliya kuko njye sinize ntanga igitekerezo ngo mbwire umuntu wenda yandike ibyo nshaka cyangwa ibyo ntekereza nsanze igitabo cyanditse rero nkaririmba ibirimo nk'uko biri nk'uko mbisanze numva nta muntu wabindebera nabi amagambo yose arimo nk'uko itangira ivuga uramurongo mu gitabo cy'imigani urazwi ahanini bakomataga ku bintu by'icyubahiro ariko icyubahiro ugasanga bafuye bashaka kugusha ku muntu uyu n'uyu ariko nanjye ubwanjye ndubahwa nkeneye kubahwa nkeneye icyubahiro ariko hari icyubahiro bibiri ivugaho icyo ni cyo nkeneye kandi biriya niyo ubwaho ivuga ngo abo kubahwa bubashe bigaragara ko hari abantu bo kubahwa rero abo bantu rero njye ntabwo narimbye indirimbo nk'uvuga umuntu uyu n'uyu nk'uko abantu benshi babitekereje nari indirimbo nk'indirimbo y'ivugabutumwa ibwiriza ubutumwa umuntu wese wayumva kuva ko atari byiza gucumuzwa n'akamanyo k'umutsima abantu bo babifashe uko babyumva uko bashaka kandi n'indi yose waririmba abantu bayifata uko babyumva ariko iyo ndirimbo ntabwo naririmbaga ubuzima bwanjye sinaririmbaga n'ubwanaka nivuga ubutumwa gusa kubwira umuntu ngo si byiza gucumuzwa n'akamanyo k'umutsima tubwire nk'ibihe wari urimo uyihimba mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umwuka nari mfite ibihe byiza kuko icya mbere urumva ko nari ngiye umukozi wa leta nari umusirikare urebana n'ubuzima bw'imibereho ntarifite ubuzima bwiza burya rero iyo ufite ubuzima bwiza no gusenga birakorohera si uko ufite ubuzima bwo gusenga bitakorohera iyo uri maso uri umukristo mwiza ubuzima bwose bukwerekeza mu kwinjira mbivugiye kugira ngo abantu batumva ko hari umuntu yasenga ari uko afite ubuzima bwiza niyo bwaba ari bubi bwakwinjiza mu gusenga kuko imana niyo ihindura ubuzima mu mibereho nari mfite ubuzima bwiza n'umukozi wa leta n'umusirikare i Kanombe yari mu kigo cya gisirikare mwaka w'ibihumbi bibiri nibwo kuko nayihimbye mu mpera za 1999 nari mfite umwanya mwiza wo gusenga nari mfite ibihe byiza byo gusenga no kubana n'imana kandi si mbivugiye nivuga ngo nari mfite ntabwo mbivugira ko umuntu abifite oya kuko ntabwo mpindurwa n'ibihe nari mfite ibihe byiza byo gusenga nsenga imana ndi umukristo nibwo nari nkijya muri korali sinayi nigeze bahita banshyira no ku mwanya w'ubutoza n'ubundi bw'iyo korali nari mfite umwanya mwiza mu buryo bw'umwuka nk'uko ubajije nari mfite ibihe byiza byo gusenga imana nari ndimo gakiza neza rwose mu ndirimbo wasohoye harimo indirimbo yitwa ziraziritse oya ziraziritse ntabwo ari indirimbo iyo ndirimbo ndayigira ariko ntabwo ndayishyira ahagaragara ziraziritse ni izina gusa ryavuye hehe ziraziritse abantu benshi barabimbaza cyane izina ryemera uretse ko leta ari mu byangombwa mirihimba no kuva icyo gihe 1999 ubwanjye nakundaga guhagarara imbere y'abantu n'abangiye kwigisha navuga nti haleluya nk'uko dukunda gukoresha mu mvugo ya gikristo nkanavuga nti muhumure ziraziritse nahura n'umuntu namusuhuza ntikomera humura ziraziritse muri njye byanjemo numvaga ari humure ndi guhumuriza umuntu naba muzi naba ntamuzi kuko ntawe udafite ikintu wenda nakwita ikibazo cyangwa ikigeragezo ntawe ubaho utagifite kandi bibiri kavuga ngo ibikangisho by'umwanzi ni nk'intare iziritse ariko cyane cyane ahanini izina ngesa narikomoye wenda mu gitabo cy'umugenzi ahanini aho mu kristo intare zamuteye ubwoba ngo ashatse gusubira inyuma
ariko abwirwa no wari haruguru yaso utoka mu byerekeye ngambira ngo witinye ngwino komeza urugendo izo ntare ziraziritse intare rero zigereranwa nibikangisho satana dukangisha kwitinyisha ibibazo kwitinyisha ubuzima bubi bukagusha abantu ubona abanje bashaka kukubwira ngo niba hari n'icyo ufite cyaka tumye usubira inyuma uva ku mana wiyivaho ukomera werekeza imbere izo ntare zitontoma ubu nirajambo n'intirwa ngo ziratontoma ariko ziraziritse ni ibitontu bishaka kudukanga ariko ziraziritse intare ziziritse rero ntago zavaho ziri uvuga ngo ibidukanga hacyo byadukoraho tunyuzemo twabinisha tugakomeza no abo nkunda kubwira iryo jambo rero kugira ngo tubanyita ziraziritse birafashe babona ni uko nahoraga mbivuga kandi n'ubu ndabivuga baba ni isuku ngira ngo no mu ndirimbo birimo intare ziratonoma ariko ziraziritse ariko mu ndirimbo zanjye ntabwo birimo ndi kuvuga muri iriya sinaya kamanyi k'umutsima oya kamanyi k'umutsima ntabirimo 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 ahantu harimo ijambo intare naho avuga ngo intare ipfuye rutwa n'isazi nzima aha hanyuma wenda tugarutse ku rugendo rwawe rwa muzika mu kuririmba ubu ngubu bihagaze hehe bigeze hehe ubu ngubu bihagaze neza abo tuganiye bose ndabibabwira nk'amwe abanyamakuru mu minsi yashize hashimo nk'imyaka ibiri hari igitangazamakuru kimwe cyavuze ngo nshobora kuba kuririmba narabiretse baravuga bati ariko bavugaga mu buryo bwiza bavugaga abahanzi batacyumva bati wahimbye izi ndirimbo ntitukimwumva si barazimye ariko ntabwo umuntu azima umuntu azima ahari ni nk'abavuze ngo iyo ushaka gusimbuka ahantu hanini usubira inyuma gato kugira ngo witegure usimbuke kubanza ari byo ndimo hano ndaririmba ndi umuhanzi kubera ko ngira no kuba ndi n'ubu muri iyi minsi hafi muri mwaka nongeye gusubira ku butoza cyangwa ubudirije ugakora arisinayi izo ni izindi nshingano kandi zigusaba ko nazo uzitangira indirimbo ndazandika nkazitegura nkazikora nk'ubusanzwe ariko nkazikoresha mu nsengero mu bitaramo ndazifite nshyashya nyinshi abantu batazi wenda icyo ntakoze nuko ngira gukora andi marubumu yo gushyira ahagaragara niho abantu bahera bibwira ko ahari yaba yarazima ariko kubera kuba muri korari sinayi no kuba mu buzima busanzwe bituma abantu batumva umuntu cyane uyu munsi turi kuganira ni ku wa gatanu ejo ku wa gatandatu ufite konseri kuri basi kandi izaba ari konseri ifite imbaraga y'abintu abantu benshi yateguwe n'itorero ryaho bambwiye ko babimenyeshe n'inzego za leta kuko hari amatopiki amwe n'amwe tuzaba tuvuga tubwira abanyarwanda mu bintu byiza bakwiye gukora mu gihugu kubana neza n'abantu n'abandi ibyo nibyo n'urugendo rw'umuziki ndimo kuko nzaririmba gusanzwe rero umwigisha w'ijambo ry'imana nzanigisha ndaririmba muri korari sinayi ndaririmba njyenyine kandi ngira arubumu ebyiri za audio zanjye njyenyine ngira n'iy'amashusho imwe kandi nzasohora n'izindi kuko nkiri muri ibyo ngibyo byo gutunganya ari byinshi ari kugira urwange rwa muzika ni rwiza ndacyazihanga nziza urumva hari izo ngomba kwishyira muri korari sinayi noneho nizewe nihera n'abandi baririmbyi ubwabo bitewe n'impamvu nizo nanjye ndirimba make urugendo rwanjye rw'umuziki rurakomeje kandi rumeze neza icyo nkomeje gusa ni uko nkomeje kubwiriza abantu iri jambo ryo gucumuza no kumanya k'umutsima si ryo nzaririmba ariko nzakomeza kuvuga indirimbo zibwira abantu kwihana no kuva mu byaha no gukora ubwami bw'Imana tugaruke duhise dukomereza aho ngaho uri n'umuvugabutumwa ubwiriza ubutumwa bwiza ubu ngubu ni ubuhe butumwa ufitiye abanyarwanda cyangwa se abandi bantu bari bo bose bakumva ubutumwa mbafitiye ni bibiliya ntabwo ari ubundi ndazana gushyashya buri hirya bibiliya bibiliya ni igitabo kitajya gihinduka kitajya gita agaciro kitajya kigira ukundi kigenzwa nk'ibindi bitabo ugendanye nacyo ahora ku murongo mwiza biriya aravuga ngo ibyanditswe byera byose ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka ntabwo bibiliya ubutumwa afitiye abantu bose ni bibiliya ni ijambo ry'Imana ntabwo ari ubundi buvuye hanze ntabwo ari ubundi nazana bushyashya ni uko mbabwiriza ijambo ry'Imana nta bundi butumwa bundi bushyashya mu nzira wanyuzemo yose kugeza ubu ngubu ni iki wumva cyagukomerekeje cyane uravuga gukomereka ku buhe buryo ukomereka mu buryo ku buryo ikintu ushobora kuvuga uti iki kintu cyambayeho ntabwo nzakibagirwa bashyize ibyo by'ubuhamya bwanjye wenda mu gihe ariko urumva ko icyo gihe ubona ari umunyabyaha kandi ingaruka z'ibyaha n'ubwo ibihembo by'ibyaha ni urupfu ariko urupfu narwo burya biri mu buryo bwinshi burya ufunzwe ntabwo aba apfuye ariko hari byinshi abatari ibyambereye bibi ni ibyaha ibyo senga Imana ngo ntazasubira mu byaha ntazongera gukora icyaha icyo ari cyo cyose ibyaha
ntago byanguye neza kare nta ndi bigwa neza n'undi bikora wese akwiye kubireka kuko ibyanjye bijya bigira iherezo ryiza icyo wishimira noneho ni iki cyo nishimira nuko nakire Kristo Yesu umwami umukiza wanjye ubu nkaba numva nicaye nzi ko ndi umwana w'Imana biravuga ngo cyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana umwana w'Imana icyo kirampagije kuba nzi ngo nyuma y'ubu buzima nzajya kubana n'Imana icyo kirampagije murakoze cyane namwe murakoze